Byongeye kandi ubwo abo duherukana, abakobwa bacu barimo bahunga iki? Ibyihebe. Bageze mu nzu, mu kizu, impande y'uruzu rushaje, uruzu rushaje ruri hakurya aho mu ishyamba. Noneho hari ibintu abantu abazungu batajya bitiranya. Hey. Bakumva yuko uruzu rwose babonye mu ishyamba bahita baruhungiramo, hakaba hari umwirabura sha waruhungiramo. Nimba hari ikintu ntinya mu buzima bwanjye ni ikizu. Ikizu ntazi abantu babamo, kiri ahantu hijimye mu ishyamba hameze uku, toka satani, ntabwo nakinjiramo. Nimba mbeshya nawe uzambwire. Wese wakinjiramo, we wakinjiramo. Abakobwa bariruka, barimo bariruka binjiramo. Hari ikibari inyuma. Nyagasani, kumbe bya byihebe byamaze kubageraho batarinjira ngo binjire mu nzu neza. Imbunda ziba zabagezeho. We muzitwara, muhagarare, muhagarare ibicucu, muhagarare se nyine. Ako kanya batangira kwatsa, ako kanya batangira kwatsa umuriro. Nakugorana nyagasani, Imana we, dodora umuriro nyagasani, do imbunda ziravuga, imbunda ziravuga, turi twa dukobwa baraturasa. Nyagasani Imana, omo bebe tutarinjira mu nzu ngo tubemo, ngo tujye kumva ukuntu ibintu bimeze, kutwishe amasasu batuvuzeho, babaducanyeho umuriro. Nyagasani Imana, ako kanya dododododo rebera, namubwire ngo bano bakobwa baraza kubona ubufasha cyangwa biraza kubacanga burundu, biraza. Nyagasani, abana b'abakobwa barabarasa, barabatanga, barabahera, barabahereza, barabamanyura, inzu barayisenyera. Iri ni ishyamba ry'Abashinwa. Do kumbe ako kanya, mu kanya gatoya nk'ako guhumbya, abasirikare bari bamaze kuhagera. Do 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 do, abasirikare bari bahatake. We muhagare cyangwa tubarase. Abasirikare nabo batangira kujya mu rugamba, nabo batangira kujya mu rugamba. Do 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 do, dore imbunda we, do hano za karashinikofe ziravuga neza zigahimba. Nyagasani Imana, reka tugasoreza ahangaha. Cawu cawu.